muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa be iby'ihindukira rye, nuko arababwira ati mwitonde rero hato imitima yanyu itazatwarwa n'ubusambo n'isindwe n'uducogocogo tw'ubuzima, maze uwo munsi ukazabagwa gitumo, kuko uzatungura abatuye ku isi bose nk'uko umutego ufata inyamaswa. Mube maso kandi musenga igihe cyose kugira ngo muzabone intege zo guhunga ibyo bintu byose bizaza, no kugira ngo muzashobore gutunguka mu maso y'umwana w'umuntu. Iyo ni ivanjiri ntagatifu. Bavandimwe, Kristo Yesu akuzwe. None kwa gatandatu w'icyumweru cya 34 mu byumweru bisanzwe by'umwaka wa liturujiya, ni umunsi wa nyuma w'uwo mwaka nyine. Uyu munsi turarangiza umwaka B, ejo tuzatangira adventi y'umwaka C. Ijambo ry'Imana rero rirasoza ritubwira ikintu cy'ingenzi. Nibaza ko n'ababyeyi mu buzima busanzwe iyo bumva intege zabo zirimo gukendera, amagingo yabo yo kwigendera yegereje, muri ka kajambo babwira abo basize haba harimo kubahumuriza, haba harimo kandi no kubabwira kuba maso, kutarangara, kutajenjeka mu buzima. Burya izo nizo ngingo z'ingenzi ababyeyi bose babwira abana babo iyo babaraga. Imbere yacu babivuga mu magambo, babivuga mu nyandiko, icyo ntabwo ari ikintu cyari gikwiye. Twebwe rero iyo myumvire ituma dushidikanya ko ibyo Kristo yavuze ari ukuri tuyirinde. Mu mwaka mushya dutangiye twekugwa ngo twumve ngo niba Kristo avuga ko umuntu uzaza dutunguye, twumve ko ari amagambo. Ntabwo ari amagambo, ibyo Kristo yavuze ni ukuri. Ejo mu ivanjiri nibwo twumvise atubwira ati isi n'ijuru bizashira ariko amagambo yanjye siyo wabivuze. Uyu munsi arayivuze ati mwitegure uwo munsi utazabagwa gitumo, kuko uzatungura abatuye isi bose nk'uko inyamaswa itungurwa n'umutego. Uwo munsi wo kugaruka uzabaho, ariko se tuwiteguye dute? Ikiza kandi ntabwo ari uko uzagaruka ngo tubeho tutazi icyo tuzakora. Icyo tuzakora turakizi, nicyo cyahishuriwe Daniyeli avuga ati mu mabonekerwa yagize yabonye ibinyabuzima biteye ubwoba, ibyo twabivuze mu isomo ry'ejo. Uyu munsi twumvise ibisobanuro byaryo ko ari ingoma z'isi zikomeye ziteye ubwoba nyine, umuntu nibaza iherezo ryazo rimwe na rimwe akabura igisubizo cyabyo. Ariko Daniyeli yabonye ko urubanza ruzashingwa izo ngoma zigacibwa, ahubwo hakabaho ingoma y'abaki, y'abatagatifu, y'abatagatifujwe, aribo batwebwe, aribo twebwe duharanira kwitagatifuza muri ubu buzima, kugira ngo tuzime ingoma muri icyo gihe nyine, igihe ingoma z'iyisi zitoteza abantu, zigirira nabi abantu, zizaba zashiracizwa, igihe ikibi kizaba cyatsinzwe. Turitegura dute rero? Nibyo Yesu arangirizaho mu ivanjiri ya none. Twitonde imitima yacu itazatwarwa n'ubusambo, icyo ni icya mbere, ubusambo. Isindwe, icyo ni icya kabiri. Uducogocogo tw'ubuzima, icyo ni icya gatatu. Dukwiye kuba maso tugasenga, ibyo ni ibintu bitanu. Ubusambo twese tuzi icyo ari cyo. Hari ubusambo bw'ubugugu, hari ubusambo bw'igihe, umuntu udafata igihe ngo ajye gusura abarwayi, umuntu udafata igihe ngo agenderere abababaye, umuntu udafata igihe ngo aganirize cyangwa atege amatwi ababikeneye, ubwo nabwo ni ubusambo burya.
umuntu ufite icyo yaha abakene akaba atakiba kandi abona ko abishoboye Yesu aratubwira ati cyo ngicyo mukirinde mwirinde kwigwizaho ibintu ahubwo mubisangire n'abandi isindwe usinda ubusinzi buratwugarije abantu babasinzi turabibona aho dutuye aho tugenda turabizi niyo twe twaba tudasinda ariko dutumwe kujya kubwira abo bantu kwiyonzira atariyo n'ubutumwa duhabwa turabogeza ubutumwa b'inkuru nziza abo ngabo tubona dukwiye kubakoraho ubutumwa nyine mu makoraniro turimo uducogocogo tw'ubuzima kwa kwikunda kwa kwirebaho utwo tuntu nyine twose duto dutoya turangaza umuntu ntitumwibutse ko icyo yaremewe ari ugusingiza Imana kuyiramya kugira ngo ibyo ngibyo nibirangira azajye kunezerwa iteka mu ijuru nkuko mutagatifu Inyigisho waro yarabivuga nkuko kandi gatigisimu ya Kiliziya Gatolika ibitwigisha iyo witaye ku by'isi ukaba igisambo iyo witaye ku by'isi ukigendera mu isindwe ryabirya inzoga ryabirya ubutegetsi se abantu basinda ubutegetsi twese turabizi kandi bitari ukubura umuntu w'ikirangirizwi na bose aho ugasanga no mu rugo umuntu yasinze ubutegetsi abo babana bamutinya kubi ni igice ko nako ni ugusinda ubutegetsi n'uducogocogo tw'ubuzima ibyo ngibyo rero bikakwibagiza intumbero icyerekezo cy'ubuzima bw'umukristo ni ugusingiza no kuramya Imana ari byo yizana agarukaho nyine kuba maso tugahora dusenga gusenga no gusaba ariko ni no gusingiza Imana kugira ngo muri ubu buzima nituburangiza tuzajye kunezerwa iteka iwacu mu ijuru bavandimwe rero nyine kuri uyu munsi wa nyuma w'umwaka wa liturujiya dusabirane dusabirane nk'aba Kristo dufatane runana mu isengesho dufatane runana mu migenzo myiza yo kwamamaza ubutumwa bw'Imana twirinde isindwe twirinde ubusambo twirinde uducogocogo tw'ubuzima ahubwo duharanire gusingiza no kuramya Imana kugira ngo nitumara kunezerwa muri ubugingo no mu buzaza tuzaba batowe bazajya kwima ingoma ubuziraherezo hamwe n'abamarayika n'abandi batagatifu b'Imana nyagasani Yezu nabane namwe.